Bahaye ikaze mu makuru y'imyidagaduro agezweho muri no minsi. Jye mugiye kubana nitwa Keboy, iyi ni MT News. Bahaye ikaze. Amakuru ahari tuyahere ku muhanzi w'umuraperi uzwi hano mu Rwanda nka Ish Kevin. Hano ku munsi w'ejo nibwo nabonye yapostinze ko agiye kwerekeza muri Universal. Iyi nimwe muri kampani zitunganya umuziki zinamanaginga abahanzi, se wenyine ko agiye kugenda asangamo bita Airways. Naho andi makuru ariho nuko uzwi ku izina rya Gogorios umaze iminsi witabye Imana, nuko manager wiwe ku munsi w'ejo yatangaje avuga ko Gogo yaba yarishwe n'igicuri kuko n'ubundi yararwaye, yasanze arwaye igicuri. Rero ko benshi bagiye bavuga ko ari abagande baba bamwishe, abandi bavuga ati ni indwara, ariko manager we yatangaje ko yaba ari igicuri kuko yari amaze iminsi agirwaye, ahubwo baranze kubitangaza. Naho hagati ya Mitsutsu na Pirate bo ibintu bikomeje kugorana. Uwo bita Nyakiso ku munsi w'ejo yavuze uti nyamuneka Pirate, nge nigeze kuvuga ku ruganda rumwe hano hanze ndi kuruvugaho ku bintu bisanzwe, ngo mvuga ati kiriya ni icyuma, bino bintu byari binkozeho. Avuga ati ibintu byo gusebya kampani y'umuntu yashoyemo ibiceri bye, mani biriya bintu ntago ari byo. Arimo aramubwira uti wowe ugiye gusaba imbabazi kuko bino bintu bishobora kuza gukoraho. Si ibyo byonyine kuko na Mercy nawe bino bintu yavuzeho, yavuze uti Pirate ibintu ntago ari byo. Nyakiso y'ibintu bya bino bintu yabivuzeho kuko byari bigiye no kumujyanisha kumufunga, murabyibuka. Ubita Mitsutsu rero arimo aravuga uti ngewe uno mujeni arimo agenda asebya brand yanjye ntamamaza. Ubona ko ibintu hagati y'abantu bajeni babirimo biragenda bikomera cyane, kuko ureba hagati yabo harimo arahoramo ibintu by'intonganya. Naho andi makuru ahari, murabizi ko buri gihe mbaha news nabaha music y'umunsi, ngo bahita Pretty Girl indirimbo ya Oluma igezweho cyane. Sinino yonyine kuko indi ndirimbo igezweho ni indirimbo Slay Queen ya Keboy Rwanda cya Keboy 3 official mugireho mu karere.